Ubwo se ujya kunangira radiyo, ubwo bajyanye hariya, ejo bundi bajyanye hariya, ubwo yayijyanye waza umbwira iki, man? Nta Ahubwo kibazo. Wowe nanjye ni ukuyingarurira. Ahubwo reka njye urumva wowe umbwira inama imwe, nanjye ndashaka ibyibuha, ikazana akaboko nk'aka, urumva, ikazana inda nk'iyi, urumva. Ku buryo igomba kujya n'ice bingana gutya. Sawa, ntari bigenda wirira isi n'umuziki. Ibintu se shaka ko twabihaze. Hari igihe mu kanya wayaruka. Wenda kumutindi shaka umunyagwa. N'abashinzwe bagenzi be, umwe ari kubona 4,040 by'amadolari y'abanyamerika by'agahimbazamusyi. Ikipe nayo kutagira mu kindi cyiciro byatumye itabona 200,000 by'idolari. Gakote. Zite sha. Witonze sha. Abantu benshi Radiyo yanjye se? Umukara n'umweru, ariko harimo ya mirongo. Ariko nawe uri umufana? Niyo mubona. Nawe uri umufana? Kinini, ariko noneho bawuhinduye, ariko abafana benshi Uko mu rubuga rw'imikino se? Ntabwo babyumva. Ejo ya kipe nkunda yarakinnye sha. Yaratsinze se? Eh. Ariko sha, wowe na Mayeri mwese mukunda imipira byataye. Amayeri se, mayeri sha, ikipe ye ko ejo yatsinzwe Inkweto bigatuma mpita namukuzaho. Iyo nkweto ye ko ari imbondera? Mba ndi mu kazi buriya, ntibakwenda. Ndagasa uyahirana ibyatsi. Sha, wa mugani. Uko? Twe turizigama. Agakoze ni agaki? Utumva ko atajagera ukagira ngo nta mafaranga arimo. None se ka ni igiki karimo ibiki kandi? Mbarusha nkubwire. Buriya ubuzima bw'isi buragoye. Nizere ko uje kunsura nta kindi kikugenza. Ntari ahubwo. Hari igihe ubona Tutarajya kure, wenda nuko nyine twari tudaherukana. Reka sipoti yo kuri uyu munsi, reka Ugabanyije, man, nkubwire. Radiyo yanjye nuza ko yayikuye Mayeri, ko yayiwaye ngo uyinzanire, ukaba utayinzaniye, bimeze bite? Radiyo yawe? Radiyo yiwe? Uretse nkwereke, man. Radiyo se? Ngo iki? Radiyo yiwe? Mayire, tutabipfa, nsanze uri kuyumva. Nkubwire wa mugabo. Uretse se Mayire yaguhaye telefone, radiyo yanjye ngo uyinzanire, none ni wowe waje uri kuyiyumvira iwawe. None se ninjye nuko nakeneye kuyumva? Sha, mwagiye mugira ubwenge, ariko baserera. Mayeri yakubwiye ko njye mfite radiyo ye? Ngo iki? Mayire yaguhaye radiyo ngo uyinzanire, urangije none uri kwiyumvira ibibuga by'imikino wowe. Umva, utaza n'ubusamba aha ngaha. Userera. Wintunge radiyo, njyewe nayiguze maze kumuha 2000, 1000 cyanjye. Arambwira ngo ninyijyane turarangizanyije. Yakubwiye ko nyizane iwawe kumara. Ariko muri ibigoryi, iradiyo imeze gutya naguze. Sha, uraserera. Mpereza ariko radiyo. Uraserera, man. Radiyo namwishyuye 1000 cyanjye, urumva? Umva, buretse ntakanura. Umaze kukimwishyura? Nyine nayiguze, none se ukeka ko nayikodesheje? Mereza. Ese niko urapfa iki? Umva, ngwino hano, ngwino hano. Njyewe Icara. njye nawe twaguze, unteza uyu nguyu ngo radiyo niye, bite byawe? None se murwanira radiyo abantu b'abagabo nkande? Nkande, twumvikane, wowe radiyo nayiguhaye, urumva, nyigutije, si ubyibuka? Unyemera n'akantu ko kunywa. Ndabyibuka. Urabyibuka neza. Urangije urambwira ngo uraza kuyinzanira, sinjya kuyireba mu kanya ukambwira ngo wakije, ngo wayihaye, ngo nuzuye, ngo ayinzanire, none ari kuyinyima gute se? Ariko se reka mbabaze. Asoni. Umva, umva Mayeri. Buretse twumvikane, ibintu ni bibiri, wowe ujya kure. Uri kujya. Radiyo wayigurishije cyangwa? Cyangwa ntabwo wayigurishije? Gakote, rero gereka nkubwire, radiyo ntabwo ari iyawe, si n'iy'uyu nguyu. Ngo iki? Ntabwo upfura ibyo bisatsi. Mva, njye radiyo nta muntu n'umwe nyiha, cyangwa se nsubiza amafaranga yanjye, radiyo tuyihe nyirayo, uranyumva? Mugira va mumereze ibyanyu cyangwa tubonane, stupid. Njyewe radiyo nayiguze, nayishyuye 1000 cyanjye, ngereza Amayeri uyu nguyu. Wowe barwara radiyo ngo We naragutije, no nawe Naguceka. Uwo nishyuye 1000, dore nguyu yaje. Wabishyuye 1000 si iki? Naguceka wowe. Uceka nde? Ngo iki? Mwereke se, mwereke ubone. Nakujwigiriza. Ese murapfa iki? Utabona undusha ubwanwa ukagira ngo nakujwigiriza. Ese murapfa ibyanjye, mureke mbabaze. Umva, mu buzima bwanjye bundi njyewe ntabwo ndica umuntu, urumva? Njye se nari Nakubaga, namwica? nakubaga. Njye se nari namwica? Cyangwa ubona kano kaboko ukagira ngo ni igipupe? Ni 1000 cyanjye none ahangaha, uranyumva? Cyangwa ubwo bunini nkugire maneke none ahangaha, wamushenze we. Ngo iki? Ahubwo se wowe wanshobora? Umva, ndakubaga, sindica umuntu, ariko ngenda. Sha. Mama, ibintu by'ibibazo, umva nkubwire, nta mikino mfite, ndarikata nyishyura. Radiyo ko nyifite Nta se. kibazo, ngaho ndekura. Ndarikata. Nkwishyure, ndekura nkwishyure. Kora mu mufuka ushyire amafaranga yanjye ahangaha none ahangaha ngeze. None se ndakwishyura neza? Kora mu mufuka umpeze amafaranga. Ni Nkore ikibazo, mu mufuka ibere ne. niryo rya mu mufuka, ariko urabizi maye, maye ngiye kumutera icyo ngenda kwica. Ushaka ukirangiza ubundi Ndakwica. cyakimariye. Ubu mayeri naho simpfuye koko? Kanze nkwereke urudigi dupfumura ahangaha amaru yabone hanze. Oya. Kanza nimbugi ture nguru urudigi ndarusatura mu ruswa. Eh, kiragiye sha. Eh, ngo ngwiki? Kirirutse, kiragucika. Mushenzira neza hano. Eh, ngo nguki? Kiraha. Ngiye mpomba mu 1000 cyanjye, mpomba na radiyo yanjye, barakubeshye. Shira hano we. Shira hano mushenzi. Ndakujuginyiriza. Wowe washikiriza ndi wabashenzi we. Shira hano. Urundi usubwa ukagira ngo ntabwo nakumena. Nagukubita ku buryo sura nyoko bakure bagakwanga wa mushenzi we. Ibyo byadakora mama, Ku buryo inzoka Urumva uri umusore aha ni iwanjye, njye nagutaba hano mwe. Noneho reka nze nkwereke ukuntu. Njye nagutaba nkaguterekaho imbabura, ntakunze. Reka nze nkwereke wa mugabo. Wowe urumva uri umusore wowe. Naje mpite murangiza. Nona nona. Urangiza nde? Nona. Ngiyo radiyo yawe si urashaka? Kemu y'1000 cyanjye ampe radiyo none bayitware gutya ashaka ubutekamutwe. Hari ikintu ngomba gukora. Njyewe mayeri ngiye kumubiza icyunzwe, araza kumbona do, araza kumbona, arambona pe, arambona. Ntabwo ngiye byarangirira aha ngaha. No, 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 no. Umva sha peti, bite byawe? Sawa. Amakuru? Amakuru ni meza. Ntabwo sha peti, ntabwo rero nakubonanye na Rukundo cyane. Eh, njyewe muragira ibihe. None se nkubaze, harya wagarukiye mu wa kangahe? Eh, njye ubu narize, nagarukiye mu wa gatandatu primaire. Mu wa gatandatu primaire? Eh. Oya, ntabwo waba waragarukiye mu wa gatandatu primaire ngo ube umuntu nkawe wabura ubwenge. Reba rero, nkurikije n'uko nkubona, ntabwo wowe wigeze ugarukira mu wa gatandatu primaire, ahubwo wagarukiye mu wa kabiri. Ndagusetse cyane, ni mu wa gatatu, maze uko mbona uku nguku mfite imyaka 20. 20 wowe cyangwa? 20. Ahubwo wowe ufite nk'imyaka nk'10 cyangwa 5. Ni 20 ndayifite, ni uko navuye mu ishuri nyine nkajya gushakira ubuzima hanze. None se nkubaze sha peti, ntago ukeneye wowe kugira ikintu ugeraho? Eh, ndabikeneye cyane. Harya ubundi umaragiye ihene zingahe? Ni eshatu. Ni eshatu. Ariko ebyiri ejo bundi yarazigurishije, hasigaye imwe, ariko imwe isigaye ni runini umva. Iya. Ntacyo nakubwira, ni ihene nziza rwose urebye. Genda noneho iyo hene uyigurishe. Ayowe ye! Ndi kukugira inama wa gicucu. Hoya, hoya, hoya! Ndi kukugira inama. Ihene ya Rukundo nyifatanye, ubwo nazamukizwa. None se nkubaze ikibazo, reba ipantaro wambaye ukuntu imeze ubu, koko urabona wowe uri uwuhe? Wagurishije iriya hene ya shobuja ukikenura, nawe ugasirimuka ukamera nk'abandi basore. Ibyo nyine, ariko ntabwo bimeze neza. Wowe zana iriya hene tuyigurishe, wikenure, umere neza, ugire n'akandi kantu k'akazi ukora akazi. Ariko se nta ngaruka bizangeraho? Nta n'imwe. Noneho rero ubu nari manutse ngiye kuyuha utwatsi, ubwo ngiye kugenda, nimara kutuyiha ubu ari isaha imwe, nyuma y'isaha imwe ndaba nyizanye rwose nyiguhe uyijyane. Ntacyo, nzemera nyigurishe, wenda ndebe ko nava no kuri kano gatelefone ka Aha, reba telefone rwose utunze. Wakagombye kugurisha iriya hene, tukayigurisha 60,000, nkahita nkwereka uburyo tubigenza tukora umuti. Rwose ndabyemeye. Sawa rero, wakoze gukorana na Mayeri. Reka nibyo, sawa ubwo ngubwo. Ariko ikindi, ndashaka kuzangana nanjye sha. Nibyo rwose. Ubona ngana gutya ari uko ngewe ari ukurya ibyanjye byonyine gusa. Ariko nanjye mbibone nkagira ngo ni ikindi, byibazeho rwose. Ibyo twanjye nkarya n'utw'abandi. Nanjye. Banyita Mr Mayeri. Mr Mayeri. Sawa. Madamu agiye kuza. Oya. Kirabarira. Turongera turara. Icyo nzi cyo ushaburatse si ubinkoreye isura y'ibintu ukoze mwariba indemera ngenda abana banze.